umurongo wa 16, ubutumwa bwiza havuga ko ubutumwa bwiza ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Mu rwandiko rw'Abaroma, Pawulo yagerageje gusobanura neza agakiza icyari cyo. None ni bande bakizwa? Ni abantu bizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Kandi mu by'ukuri gukizwa si ukubabarirwa ibyaha gusa, ahubwo hakubiwemo n'imigisha myinshi cyane. Urugero twavuga nko kubabarirwa ibyaha no gutsindishirizwa imbere y'Imana, nkuko tubibona mu Baroma igice cya mbere ukageza mu gice cya kane. Twavuga nko gukizwa umujinya w'Imana uzazira abantu batayumvira, tubibona mu Baroma igice cya 5:9. Twavuga nko kuzuranwa na Yesu ngo tugendere mu bugingo bushya, tubibona mu Baroma igice cya 6:4. Ndetse twavuga no kuzuka kw'imibiri yacu ipfa mu gihe kizaza. Bibiliya itubwira ko imibiri yacu ipfa izazuka, tubibona mu Baroma igice cya 8:11. Ibyo byose n'iyindi migisha myinshi nibyo bigize agakiza kacu. Rimwe na rimwe abantu bajya bibeshya ku kintu kitwa imigisha, bagatekereza ko imigisha ari ugutunga imodoka, ari ugutunga inzu nziza, ari ukumererwa neza, ugasimburanya amakote n'ibindi bimeze gutyo. Ariko mu by'ukuri ntabwo iyo ari yo migisha. Dore imigisha Bibiliya itwereka hano uko imeze. Ndetse niba ushaka gusobanukirwa n'indi, soma urwandiko rw'Abefeso uhereye mu gice cya 13 kugeza ku 14. Data wa twese turagushimye kubwo uyu mwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe. Turasaba kugira ngo umwuka wera tuyobore kandi ariherekeshe ibimenyetso n'ibitangaza mu mitima y'abaryumva, kugira ngo baryumvire bahindurwe naryo mu izina ryera rya Yesu. Amen. Igice cya mbere cy'Abaroma, hanyuma turaganira tuhere ku 1 tugeze ku 17. Reka dusome. Abafite Bibiliya muzifate hafi, dusome urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya mbere 1 kugeza 17, ariko turasoma tugeze 7. Pawulo imbata ya Yesu wahamagariwe kuba intumwa kandi watoranirijwe ubutumwa bwiza bw'Imana, ubwo yasezeranije kera mu kanwa k'abahanuzi bayo mu byanditswe byera, bavuga iby'umwana wayo wavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri kandi werekanywe n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana mu buryo bw'umwuka wera, bigahamywa no kuzuka kwe, niwe Yesu Kristo umwami wacu. Niwe waduhesheje igikundiro no kuba intumwa kubw'izina rye, kugira ngo mu mahanga yose habemo abumvira Imana babiheshejwe no kwizera. Kandi namwe muri bo abahamagariwe kuba aba Yesu Kristo. Na ndabandikiye abari i Roma mwese bakundwa n'Imana, bahamagariwe kuba abera. Ubuntu bube muri mwe n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Muri iyi 17, Pawulo adusobanura byibura ibintu bitatu. Icya mbere nuko Pawulo atangira atanga intashyo z'iki gitabo ku bakristo b'i Roma. Icya kabiri akadusobanurira neza uburyo mu mibereho cyangwa se mu buzima bwa gikristo agaragaza ishyaka ryo gushaka gusura abaroma. Hanyuma Pawulo agasoza twereka igisobanuro nyamukuru cyangwa se ingingo nyamukuru cyangwa se inyigisho nkuru igize igitabo cy'Abaroma. Mu buryo Pawulo yisobanura mu gitabo cy'Abaroma cyangwa se yivugaho uwari we nk'umuntu wandikiye Abaroma, abivuga byibura akoresheje ibintu bitatu. Icya mbere, Pawulo avuga ko ari imbata ya Yesu Kristo umwami wacu. Nubwo hari abandi benshi bakoreraga itorero, ariko Pawulo yakoreraga Yesu Kristo ubwe nk'imbata. Twibuke ko imbata nta mudendezi ifite wo guhitamo gukora ibyo ishaka ubwayo. Umugambi mukuru w'imbata ni ukunezeza shebuja. Bityo Pawulo ishyaka rye ryari ukunezeza Yesu gusa. Hari abakoreraga Yesu benshi muri icyo gihe, ndetse n'abakorera Yesu uyu munsi bashaka kwinezeza, bashaka indamu, icyubahiro n'ibindi. Bene abo ntabwo ari imbata za Yesu nk'uko Bibiliya ibigaragaza. Kuko imbata umwanya wayo cyangwa se reka mvuge intego yayo nkuru ni ukunezeza shebuja. Icya kabiri Pawulo avuga ko yahamagariwe kuba intumwa. Pawulo yarafite ubutware nk'ubwo intumwa za mbere zabanaga na Yesu, ni ukuvuga za zindi 12 dusanzwe tuzi. Rero inyigisho ze Pawulo nawe agaragaza ko ari intumwa ya Yesu kubera ko afite ubutware bumwe n'ubw'izo ntumwa. Mbibutse ko intumwa yagombaga icya mbere kuba yarabonanye na Yesu imbona nkubone, kandi Yesu akamuha ubutumwa nanone mu buryo buri verbal cyangwa se mu buryo bw'imbona nkubone. Pawulo rero twibuke ko mu gice cya 9 cy'ibyakozwe n'intumwa nawe yahamagawe na Yesu kandi babonana imbona nkubone, ndetse amuha n'ubutumwa. Niyo mpamvu Pawulo ashimangira ko ari intumwa, nubwo abantu benshi bakomeje kurwanya
kuba intumwa kwa Pawulo. Ikindi cya gatatu Pawulo yivugaho hano avuga ko yatoranirijwe ubutumwa bwiza. Kuva igihe yahamagarwaga na Yesu mu nzira y'i Damasiko, nkuko nabivuze mu byakozwe n'intumwa igice cya 9, yari afite inshingano imwe gusa ariyo kwamamaza ubutumwa bwiza. Rero ntitugomba kwirengagiza ubusobanuro bw'iri jambo ngo ubutumwa bwiza. Mu by'ukuri intego nyamukuru Pawulo afite muri uru rwandiko cyangwa agaragaza ni ugusobanurira Abaroma n'abatuye isi yose ubutumwa bwiza nyabwo bwa Yesu Kristo. Umuntu hano yakwibaza niba twese abavuga ko turi abakozi b'Imana intego yacu ari ukwamamaza ubutumwa bwiza tugamije kunezeza Kristo kandi tuyobowe n'umutima w'ubugaragu. Iki ni ikibazo cya buri wese. Twibukiranye neza yuko umukristo wese wizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza afite inshingano yo gusangiza abandi ibya Yesu. Kuvuga ubutumwa si bya pastoro, si bya bakuru b'itorero, si ni bya badiakoni gusa, ahubwo umuntu wese uzi ko afite Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwe ahamagarirwa n'ijambo ry'Imana kubwiriza abandi ubutumwa bwiza. Pawulo rero ni urugero rwiza rwo kwigana. Ikindi tubona Pawulo asobanura ibintu nibura bine bijyanye n'imiterere y'ubutumwa bwiza avuga. Ibyo tubibona byiburuhereye mu murongo ku murongo wa kabiri kugeza ku murongo wa gatandatu. Icya mbere, Pawulo atwereka ko ubutumwa bwiza bwasezeranijwe n'Imana mu buhanuzi bw'isezerano rya kera, cyane cyane mu murongo wa kabiri. Tubona ko ubutumwa bwiza ntibushingiye ku bwenge, imigenzo y'idini cyangwa ibitekerezo by'abantu, ahubwo ubutumwa bwiza bushingiye ku byanditswe byera, cyane cyane ubuhanuzi bw'ibyasezeranijwe mu isezerano rya kera. Bivuze ko isezerano rya kera ryose ryagaragazaga Kristo uzaza gasohoza umugambi w'Imana wo gucungura inyokomuntu. Nkuko tubibona muri Luka igice cya 24 umurongo wa 44. Tekereza iminsi ya none, uburyo abantu benshi birengagiza kwigisha ibyanditswe byera uko biri, ahubwo bakigisha bakanabwiriza amarangamutima, inkuru mpimbano n'ibyitwa gushyushya abantu, ariko atari ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bubatura ababwumva. Pawulo icya kabiri atubwira hano muri ibi bintu bine yerekana ubutumwa bwiza yahamagariwe, atwereka ko ubutumwa bwiza bwasezeranijwe bwasohoreye mu mwana w'Imana ariwe Kristo Yesu. Ibyo tubibona mu murongo wa gatatu n'umurongo wa kane. Tubona ko ubutumwa bwiza bukwiriye kuba bushingiye ku bumuntu bwa Yesu. Umuntu wese ugara uvuga Yesu atagaragaza cyangwa atemera ko Yesu yabaye umuntu nkatwe ijana ku ijana kandi yari Imana ijana ku ijana, bene ubwo ntabwo ari ubutumwa bwiza. Hano Pawulo yatweretse ko ku mubiri Yesu yakomotse mu rubyaro rwa Dawidi, bivuga ko yabaye umuntu. Ubutumwa bwiza kandi bukwiriye kuba bushingiye ku bumana bwa Yesu. Hano Pawulo yagaragaje ko ubumana bwa Yesu bugaragazwa n'uko yazutse mu bapfuye, kandi twibuke ko agakiza gashingiye ku muzuko wa Yesu. Iyo Kristo atazuka, ibyo tubwiriza byose n'ibyo twiringira byose aba ari imfabusa, nkuko tubibona mu rwandiko rw'Abakorinto igice cya 15. Ubutumwa nanone icya gatatu bushingiye ku butware bwa Yesu. Tubona ko Yesu niwe mwami wacu. Ubutumwa bwose bukwiriye kuba bushingiye ku butware bwa Yesu. Bibiliya itwereka neza ko ubutware bwose, ubwami bwose ndetse byashyizwe munsi y'ibirenge bye. Mu yandi magambo, Yesu niwe mutware wa byose. Ubutumwa bwiza rero bukwiriye kuba bushingiye ku bumuntu bwa Yesu, bukwiriye kuba bushingiye ku bumana bwa Yesu ndetse bukaba bushingiye no ku butware bwa Yesu. Icya gatatu tubona hano ni uko ubutumwa bwiza bugomba kuvugwa mu mahanga yose ngo habemo abumvira Imana. Tubibona mu murongo wa gatanu. Uru rwandiko rw'Abaroma rutwereka ko uru rwego rusange rw'ubutumwa bwiza rugaragarira mu bisobanuro bya Pawulo ku murimo we wo guhamagarira abantu mu mahanga yose kugira ngo habemo abizera bumvira Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Twibuke ko Pawulo ahamagarwa yahamagawe n'Imana kugira ngo abwirize ubutumwa bwiza mu banyamahanga. Rero icyo tubona, Mesiya wasezeranijwe ntabwo yaje kubw'inyungu z'igihugu cy'Abayahudi bonyine gusa, ahubwo ubutumwa bwiza ni inkuru nziza ku bantu bose bazabigaragarisha kwizera ubwo butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Rero kwizera ntabwo ari ugushishoza kwiza gushingiye ku bwenge, ahubwo ni ukwiyegurira uwadusabye kumwizera ariwe Kristo Yesu. Gusa tunibuke ko agakiza aduha gatangwa kubw'ubuntu binyuze mu kwizera Yesu Kristo gusa.
Ikindi tubona kumvira niko kugaragaza kwizera. Kuko kwizera ntabwo ari amaranga mutima cyangwa kwemerwa mu bwenge kuko umuntu afite ibitekerezo bihambaye, ahubwo ni igisubizo gifatika cyo guhitamo kwizera uwabigusabye ari we Kristo Yesu. Iyo rero nta buzima buhindutse bwahinduwe n'ubutumwa bwiza bugaragazwa cyangwa se bugaragara ku mwizera, uko kwizera nako ntabwo ari ukwizera kukuri kwa Bibiliya. Ikindi tubona hano Pawulo atubwira nuko ubutumwa bwiza butezwe imbere na Yesu ubwe akoresheje intumwa ze. Tubibona mu murongo wa gatanu. Yesu ni ushoboza abo yatumye gukora umurimo yabahamagariye kandi ni uteza imbere ubutumwa bwiza kugira ngo yubahwe n'ibyo dukora ku bw'izina rye. Abantu benshi bazi ko ubutumwa bwiza butezwe imbere n'imbaraga zabo, kuba ari ibirangirire, bazi kuvuga neza, gukora imirimo myiza myinshi n'ibindi. Oya, ntabwo ibyo ari byo biteza imbere ubutumwa bwiza, ahubwo ubutumwa bwiza butezwe imbere na Yesu ubwe. Niwe ubuherekeresha imbaraga z'ijambo rye, nkuko ijambo ry'Imana ritubwira. Ritubwira ko dukwiriye kubwiriza ukuri kw'ijambo ry'Imana mu mbaraga z'umwuka wera. Pawulo mu murongo wa gatandatu atwereka ko ubutumwa bwiza nanone ni ubutumire bwo kuba aba Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Iyo dutangira uru rwandiko, Pawulo atangira atubwira ko ari imbata ya Yesu, akaba yarahamagariwe kuba intumwa, ariko anabwira abakristo b'i Roma ko nabo bahamagawe n'Imana kuba ba Yesu. Rero umuntu wese wizeye kandi akemera Yesu kumubera umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, uwo wese abari wa Kristo kandi yarahamagawe nawe. Akenshi numva bamwe bavuga ko aribo bahamagawe, nkibaza iki kibazo, kibaza ngo ni gute batekereza ko abandi baba ari abakristo batarahamagawe? Kuko umuntu utarahamagawe na Yesu ntabwo aba ari umukristo mu by'ukuri, kuko twese umuhamagaro duhabwa n'umwe wo kuhamagarirwa kwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Ibindi tugira mu mirimo dukorera mu itorero ni inshingano umwuka wera duha bikurikije n'impano umuntu abafite. Nta muntu rero warukure kuvuga ngo njyewe narahamagawe ngo atekereze ko hari irindi tsinda ry'abantu batahamagawe, ahubwo umuntu wese wizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza yarahamagawe, nk'uko Pawulo abigaragaza muri uru rwandiko abwira Abaroma. Pawulo rero mu murongo wa karindwi niho adusobanurira neza abandikiwe, atwereka n'imiterere y'abo bakristo b'i Roma yandikiye. Muri uyu murongo wa karindwi yita abakristo b'i Roma abakundwa n'Imana. Tekereza ku rukundo rw'Imana. Imana turayikunda kuko ariyo yabanje kudukunda. Mbese ni ukubera iki yadukunze kandi twari babi kuri yo turi n'abanzi bayo? Nubwo twavuga impamvu nyinshi, ariko mu Befesi igice cya mbere umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu tubona impamvu ikomeye cyane Imana yadukunze. Haragira hati umurongo wa gatanu: kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo, kugira ngo ubuntu bwayo butagira akagero bushimwe ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo Yesu Kristo. Imana yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo. Ngiyo impamvu yatumye Imana idukunda. Kandi mu by'ukuri yabisohoje ubwo yatumaga umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo apfire ku musaraba yikorere igihano cy'ibyaha twari dukwiriye, maze tubabarirwe ibyaha. Uburyo bwa kabiri Pawulo atwereka abayandikiye cyangwa se abakristo b'i Roma, agaragaza ko abakristo b'i Roma bahamagariwe kuba abera. Abera ni abantu bahamagariwe kubaho kubw'Imana gusa. Nkuko tubibona mu Barewi igice cya 15 umurongo wa 45, cya 11 umurongo wa 45, haragira hati: mubabera nkuko nanjye ndi uwera. Abakristo bose ni abera b'Imana, nkuko tubibona mu Befesi igice cya 4 umurongo wa 12. Ibyo bivuga ko kuba umukristo ari ukubaho kubw'Imana kubwo kwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Hari abantu bajya bashidikanya ko ari abera ngo ntibashobora kuba abera bakiri muri iyi si. Mu by'ukuri ubitekereje mu buryo bw'abantu ntibishoboka, ariko ku Mana birashoboka. Kuko iyo usomye urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 5 umurongo wa 21, haragira hati: utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu kugira ngo duhinduke gukiranuka kw'Imana. Mu by'ukuri nubwo tutabikwiriye twitwa abakiranutsi b'Imana
kandi twitwa bera imbere y'Imana. Ntabwo rero twebwe tubabera ruko twapfuye. Oya, tubabera tukiri muri ubu buzima. Nayo mpamvu Pawulo mu kwandikira abakristo batandukanye yaba abo muri Efeso cyane cyane abo muri Efeso yarabandikira aravuga ngo ndabandikiye mwebwe abera bo muri Efeso bo muri Kristo Yesu. Abakristo rero bizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza nabera imbere y'Imana babiheshejwe n'amaraso ya Yesu. Mu gice cya kabiri cy'iki gice turimo gusoma cyangwa cy'imirongo turi kwigaho, Pawulo agaragaza ishyaka ry'uko ashaka gusura Abaroma. Ibyo tubibona mu gice cya mbere uhereye ku murongo wa 8 kugeza ku murongo wa 15. Niba mufite Bibiliya muragenda muhasoma. Ku murongo wa 8 kugeza ku 10 Pawulo agaragaza ishyaka rikomeye ryo gusura Abaroma. Iyo dutangira uwo murongo wa 8, Pawulo atangira ashimira Imana ukwizera kw'Abaroma, kw'abakristo b'i Roma. Ukwizera kw'abakristo babaga i Roma kwarakomeye cyane, ku buryo abisi bose bakumvise. Ese abantu bumvise kuri umukristo cyangwa uri umwizera bituma bahimbaza umwami wacu Yesu Kristo. Twibuke ko nk'umukristo ukubaho, imyifatire yawe, imivugire yawe, imibanire yawe n'abandi bishobora gutuma abantu bizera Yesu cyangwa bakamwanga. Tekereza neza. Kuko iyo nta mpinduka zigaragara mu buzima zizanwa no kuba warizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, nta n'agakiza kaba gahari. Niko ijambo ry'Imana ritwereka. Icya kabiri, Pawulo asengera Abaroma ubudasiba. Tubibona mu murongo wa 9 kugeza ku murongo wa 10. Nubwo Pawulo atari yarigeze abasura, no kuvuga abakristo b'i Roma, ariko yabasengeraga nk'inshuti ze zinkora mutima. Ni ngombwa ko abizera dusabirana, si ngombwa ko tuba twarahuje twarahuye amaso ku maso, ahubwo ni inshingano z'umukristo gusabira abera bose. Ariko twebwe muri iki gihe usanga dupfa na denomination duturukamo, nge nduwahanaha, undi nduwahanaha, undi nduwahanaha, kandi mu by'ukuri twarangiza tukavuga ko twese twizera Yesu Kristo. Rero gusabira abera bose si ngombwa ko uba muba mwarahuye amaso ku maso, ahubwo ni inshingano y'umukristo wese wizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza gusengera abera bagenzi be, gusengera abakristo basangiye kwizera muri Kristo Yesu. Si ngombwa kuba ubazi. Icyangombwa ni uko ufite umwuka wera ukuyobora, nabo bakaba bafite umwuka wera ubayobora. Ikindi tubona cyane cyane ku murongo wa 10, Pawulo yari azi neza yuko adashobora kugera i Roma kubasura, uretse ko byari n'umugambi w'Imana nk'uko tubibona mu gice cya mbere umurongo wa 10. Mu byakozwe n'intumwa dusoma uko Pawulo yari azi neza kuyoborwa n'umwuka wera mu mirimo ye yose. Pawulo yakurikizaga ubushake bw'umwuka wera. Icyo umwuka wera yamuyoboraga gukora nicyo yakoraga. Reka twiyibutse igihe yashakaga kubwiriza muri Aziya, ariko akaburizwa n'umwuka we, akabuzwa n'umwuka wera kujyayo. Tubibona mu byakozwe n'intumwa igice cya 16 umurongo wa 6. Ndetse n'igihe yageragezaga kwinjira ibituniya, ariko umwuka wa Yesu ntamukundire. Ibyo tubibona nanone mu byakozwe n'intumwa igice cya 16 umurongo wa 7. Pawulo rero yerekana impamvu enye zituma ashaka gusura Abaroma. Izo mpamvu zigaragarira mu gice cya mbere umurongo wa 11 kugeza 15. Icya mbere nuko Pawulo ashaka kubakomeresha impano y'umwuka. Tubibona mu murongo wa 11. Pawulo n'Abaroma basangiye bombi kuba imbata z'umwami umwe ari we Kristo Yesu. Rero Pawulo yifuzaga gusangira nabo impano y'ubuntu bw'Imana kugira ngo barusheho gukomezwa kandi nawe aterwe imbaraga no kwizera kwabo. Mu by'ukuri iki ni ikintu gikomeye cyane, cyane cyane abayobozi b'abantu b'Imana dukwiriye kwigiraho: gusabirana, gusengerana, mu by'ukuri gukomezanya kubwa impano z'umwuka wera. Ijambo ry'Imana rigaragaza umubiri wa Yesu Kristo, rigaragaza itorero rya Yesu Kristo nk'umubiri ugizwe n'ingingo nyinshi zitandukanye. Mu by'ukuri iyo uruburi rugingo rudakora umurimo rwagenewe, mu by'ukuri itorero rya Kristo cyangwa umubiri wa Kristo uzamo desordre cyangwa akajagari. Mu by'ukuri rero Pawulo ahamagarira abakristo b'i Roma cyangwa se abakristo twese gukomereshanya impano z'umwuka. Ni byiza rero ko kugira ngo ukomeresha abandi impano y'umwuka ukwiriye kumenya impano ikurimo, nabo bakamenya izibarimo, bityo impano z'umwuka dufite zikaba izo gukomezanya na bene data dusangiye kwizera muri Kristo Yesu. Icya kabiri, Pawulo yashakaga guhumurizwa no kwizera kw'Abaroma. Tubibona mu murongo wa 12. Nubwo Pawulo yari umwigisha ukomeye ndetse n'intumwa ya Yesu, ariko reba uburyo yicishije bugufi. Yahesheje agaciro ukwizera kw'Abaroma.
ababwira ko nabo bashobora kumuhumuriza mu kwizera kwe. Reka tubigereranye n'abitwa abakozi b'Imana badasanzwe muri iyi minsi. Ndetse tudasize n'imyitwarire y'abashumba bamwe na bamwe kandi benshi muri iyi minsi kubo bayobora. Mu by'ukuri hejuru navuze ko ukubaho, ukugenda, ukuvuga mu mibanire yawe n'abandi bishobora gutuma byo byonyine uhamya Kristo ntacyo uvuze cyangwa se ugatuma abantu banga Kristo. Mu by'ukuri Paulo hano ni urugero rwiza kubashumba cyangwa se kubayobozi b'abantu b'Imana wo kubabera urugero gukwicisha bugufi imbere yabo uyobora. Nkuko twabibonye mu nanga itangira twabonye ko iyo ubutumwa bwiza butwikiriwe buba butwikiriwe abarimbuka b'Imana y'iki gihe yahumanya amaso kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabatambikira. Paulo akomeza avuga aho ngaho ngo kuko tutabwiriza abantu byacu ahubwo tubwiriza abantu ko Kristo ari we mwami natwe tukaba abagaragu banyu mu kimbo cya Kristo. Iyo umuntu w'Imana adakora nk'umugaragu w'Imana ntabwo abantu bashobora kubona Yesu. Kuko abantu ni wewe bahanga amaso bigatuma Kristo batamubona. Umumaro wacu abantu b'Imana ni ukugeza abantu kuri Kristo Yesu nk'abagaragu bashimwa nicyo Yesu yaduhamagariye. Ntabwo ari ukuba batware b'abantu b'Imana ahubwo ni ukuba abayobozi b'abantu b'Imana ariko mu buryo bw'ubugaragu. Kristo yicishije bugufi araganduka yemera kuba umugaragu uciriritse, yemera kuba umugaragu w'imbata, yemera ku Bibiliya itwereka neza kubw'urukundo rwa Yesu ko yagandutse akaganduka kugeza ku rwego agandukira n'imbata itari ifite agaciro muri sosiyete kugira ngo atange ubugingo bwe nazo azicungure. Rero abantu twibuke ko Kristo yari umwami ariko ntitwigeze tumubona yambaye ikanzu y'ubwami hano ku isi. Kristo yari umugaba w'ingabo ariko ntitwigeze tubona mu by'ukuri yambaye imyenda y'igiciro y'ubugaba bw'ingabo hano ku isi. Twibuke neza abantu bakunda umuntu wicishije bugufi kandi uwo niwe bakunda bakanayoboka. Bityo rero Paulo icyo atwereka hano nuko iyo abantu bicishije bugufi bituma abantu bayoboka Kristo. Ariko iyo tubwiriza kenshi usanga tubwiriza Yesu uteye ubwoba, Yesu ukanganye, Yesu uri burimbura abantu, Yesu uri butuma abantu bagira ibibazo bene uwo Yesu nta wamwifuza. Ariko ijambo ry'Imana ritwereka Yesu wicishe bugufi araganduka yemera no kwakira igihano cy'ibyaha byacu ku bwacu. Ikindi tubona hano Paulo ashaka kubona imbuto mu Baroma, no kuvuga imbuto z'umwuka wera. Tubibona mu murongo wa 13. Paulo yatekereje anagerageza gushaka kubasura inshuro nyinshi. Nubwo tutabwirwa muri Bibiliya icyamubuzaga ariko tubona umwete no gukumburana byabera mu cyifuzo cya Paulo. Mu by'ukuri abera dukwiriye gukumburana kandi tukifurizanya ibyiza bityo n'imbuto z'umwuka wera zikarushaho kugenda zigaragara mu mibereho yacu bityo abatubona bagahimbaza umwami wacu Yesu Kristo. Mwibuke ko Yesu yatubwiye muri Matayo igice cya 5 umurongo wa 14 aratubwira ngo muri umucyo w'isi. Muri umucyo w'isi kubera abantu umucyo ni nko kubera abantu ubuyobozi butuma bareba bakitegereza kandi bakabona icyo bashaka kubona. Ibyo si byo ndi butindeho, tuzabigaruka w'ikindi gihe. Ikindi tubona hano Paulo agaragaza mu murongo wa 14 na 15, Paulo ashaka kwita ku mwenda afitiye abantu bose wo kubwiriza ubutumwa bwiza abantu bose Imana yaremye. Iyi niyo mpamvu nyamukuru yashakaga kubasura. Haruguru ntago twari twayibwiwe ariko muri iyi mirongo noneho Paulo arayigaragaje. Nuko muri we yarafite umwenda wo kubwiriza abantu bose abari hafi n'abari kure cyane cyane abanyamahanga ababwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Noneho hano turabona impamvu Paulo yashakaga gusura Abaroma. Paulo yarafite umuhamagaro wo kubwira abantu bose ubutumwa bwiza. Nkuko umuntu w'umugaragu w'Imana watoranijwe kuba intumwa ntabwo yarafite inshingano ku Mana gusa ahubwo yarafite inshingano no kubo Imana yamutumyeho. Paulo ntiyigeze afata inshingano yo kubwiriza ubutumwa bwiza nk'umutwaro ahubwo yanezezwaga nabyo. Mu by'ukuri nusoma n'igitabo cy'Abefeso igice cya 3, Paulo yabwiye abantu Abefeso ko ugufungwa kwe kudakwiriye kubabera umutwaro ahubwo ari inzira yo kugira ngo Imana ibagezeho ubutumwa bwiza. Kuko uhereye kera kose mu mugambi w'Imana, Imana yagambiriye ko n'abanyamahanga bazizera Imana binyuze muri Kristo Yesu. Nkuko tubibona mu Bagalati igice cya 3 umurongo wa 13, ahavugana na 14 ahavuga ngo Kristo yahindutse ikivume ku bwacu kugira ngo adukize umuvumo w'amategeko
natwe abanyamahanga tubone uko duhinduka abana ba Aburahamu kubwo kwizera. Ingingo ya gatatu, hano tubona Paulo adusobanura inyigisho nyamukuru y'urwandiko rw'Abaroma. Iyo nyigisho nyamukuru igaragara mu murongo wa 16 na 17. Mu mirongo ibanza twabonye ko Paulo yatoranirijwe ubutumwa bwiza kandi ko yashakaga kugera i Roma kugira ngo ababwire ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ariko se twakwibaza ngo ubutumwa bwiza ni iki? Mbese Paulo yashakaga kwigisha iki mu murwa w'ubwami bw'Abaroma? Twibutse ko neza ko Roma icyo gihe mu gihe cya Paulo bwari bwo bwami buyoboye isi kandi bwari ubwami bukomeye cyane, bwari bufite umurwa wabwo mukuru ariwo wari Roma mu buryo busanzwe. Paulo yashakaga kujya mu mujyi wa Roma. Ese koko twakwibaza kubera iki ariho yashakaga guhera? Muri iyi mirongo ibiri soza iki gice twigaho uyu munsi, dusangamo inyigisho nyamukuru ziri mu rwandiko rwose ariko mu magambo makeya. Twibutse ko iyi mirongo ibiri wa 16 na 17 niyo mirongo ihatse inyigisho nkuru y'igitabo cyose cy'Abaroma. Reka rero tuyirebe neza kugira ngo dusobanukirwe icyo Paulo yashakaga kwigisha mu gitabo cy'Abaroma. Mbibutse ko igitabo cy'Abaroma ni igitabo cyiza kubirebana n'agakiza, kubirebana ndetse n'imibereho ya Gikristo. Paulo yaranditse ati, erega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni. Ndetse no mu murwa w'ubwami ahabaga abapagani benshi cyane, Paulo n'abandi ba Kristo ntibakorwaga n'isoni kubw'ubutumwa bwiza. Nyamara muri iyi minsi ya none usanga no kugira ngo umuntu abwire uwo baturanye ibya Yesu, umuntu adashaka ko bamenya ko ari umukristo. Mu by'ukuri kubera iki Paulo nabo bari kumwe mu cyangwa se n'abakristo b'i Roma batakorwaga n'isoni zo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza? Muri iyi mirongo hari impamvu nibura ebyiri arizo tujye kureba. Impamvu ya mbere ni uko ubutumwa bwiza ari imbaraga y'Imana. Reba ukuntu handitswe ngo ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana. Mu cyimbo cyo kuvuga ngo imbaraga z'Imana, tekereza ku mbaraga y'Imana. Ubundi ubushobozi n'ubutware n'ibikorwa n'ibitangaza n'imiterere by'Imana ndetse n'ibyo n'ibyayo byose buri muri iri jambo ngo imbaraga y'Imana. Mu yandi magambo, iri jambo imbaraga y'Imana hakubiyemo ibi byose: hakubiyemo ubushobozi, hakubiyemo ubutware, hakubiyemo ibikorwa, hakubiyemo ibitangaza n'imiterere y'Imana ubwayo. Kuko havuga ko nimo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa, kandi iyo ni imiterere y'Imana ndetse n'ibyayo byose. Rero ntarindi jambo rishobora gusobanura neza umugambi w'Imana mu butumwa bwiza keretse iri jambo ngo imbaraga y'Imana. Akenshi mu nzandiko za Paulo atwereka ko imbaraga z'Imana n'ubwenge bwayo birajyana. Ibyo tubibona mu rwa mbere rw'Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 24, igice cya kabiri umurongo wa 4, no mu rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 6 umurongo wa 7. Hatwereka yuko imbaraga z'Imana n'ubwenge bwayo birajyana. Rero iryo jambo ngo imbaraga risobanura ubwenge n'ibikorwa by'Imana byose mu gukiza inyoko muntu. Dukurikije umurongo wa 16, ubutumwa bwiza havuga ko ubutumwa bwiza ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Mu rwandiko rw'Abaroma Paulo yagerageje gusobanura neza agakiza icyari cyo. None ni bande bakizwa? Ni abantu bizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Kandi mu by'ukuri gukizwa si ukubabarirwa ibyaha gusa, ahubwo hakubiwemo n'imigisha myinshi cyane. Urugero twavuga nko kubabarirwa ibyaha no gutsindishirizwa imbere y'Imana, nkuko tubibona mu Baroma igice cya mbere kugeza mu gice cya 4. Twavuga nko gukizwa umujinya w'Imana uzazira abantu batayumvira, tubibona mu Baroma igice cya 5 umurongo wa 9. Twavuga nko kuzuranwa na Yesu ngo tugendere mu bugingo bushya, tubibona mu Baroma igice cya 6 umurongo wa 4. Ndetse twavuga no kuzuka kw'imibiri yacu ipfa mu gihe kizaza. Bibiliya itubwira ko imibiri yacu ipfa izazuka, tubibona mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 11. Ibyo byose n'iyindi migisha myinshi nibyo bigize agakiza kacu. Rimwe na rimwe abantu bajya bibeshya ku kintu kitwa imigisha, bagatekereza ko imigisha ari ugutunga imodoka, ari ugutunga inzu nziza, ari ukumererwa neza, ugasimburanya amakote n'ibindi bimeze gutyo. Ariko mu by'ukuri ntabwo iyo ari yo migisha. Dore imigisha Bibiliya itwereka hano uko imeze. Ndetse niba ushaka gusobanukirwa n'indi, soma urwandiko rw'Abefeso uhereye mu gice cya mbere umurongo wa 13 kugeza ku murongo wa 14.
Pahuro hano arakomeza agira ati ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. None se Imana itonesha abayuda kuruta abandi? Oya da. Ariko abayuda bari bafite amahirwe y'umwihariko. Pawulo yabisobanuye neza mu Baroma mu gitabo cyose cyane cyane mu gitabo mu gice cya 9 icya 10 n'icya 11. Reka dusome byibura Abaroma igice cya 3 umurongo wa 2 na 2 turebe. Haragira hati nuko abayuda barusha abandi iki cyangwa se gukebwa kumaze iki? Abayuda babarusha mu buryo bwose. Irya mbere nuko babikijwe ibyavuzwe n'Imana. Ndetse no mu Baroma igice cya 9 umurongo wa 4 n'uwa 5 yaranditse ati umugabane wabo ukaba uwo guhinduka abana b'Imana no guhabwa icyubahiro n'amasezerano n'amategeko n'imihango yo gukorera Imana. Nibo bakomotse kubiri basogokuruza ndetse nibo Kristo yakomotseho ku mubiri. Niwe utegeka byose, ni nawe Mana ishimwe iteka ryose. Amen. Rero umwanya w'abayuda mu mugambi w'Imana watumye babanziriza abandi bantu bose kumva ubutumwa bwiza. Nubwo mu zindi nyigisho za Bibiliya cyane cyane mu migani ya Yesu twereka ko abayuda batigeze bamwemera cyangwa ngo bamusobanukirwe. Icya kabiri hano tubona muri iyi mirongo kiboneka ku murongo wa 17 hagaragaza ko mu butumwa bwiza nimo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa. Twibuke ko icya mbere twabonye muri iyi mirongo impamvu nibura ebyiri ari inyigisho nyamukuru nuko ubutumwa bwiza ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Naho mu murongo wa 17 hagaragaza ko mu butumwa bwiza arimo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa. None iri jambo gukiranuka kuva ku Mana risobanura iki? Mu rwandiko rw'Abaroma Pawulo yagerageje gusubiza icyo kibazo cy'ingenzi nkuko tubibona mu Baroma igice cya 3 umurongo wa 10 yaranditse ati nta ukiranuka numwe kandi umuntu wese twibuke ko umuntu wese ushaka gutsindishirizwa imbere y'Imana agomba gukiranuka. Mu bice bibanza by'Abaroma Pawulo yasobanuye uko abantu badatsindishirizwa no kumvira amategeko imbere y'Imana. Nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Ibyo tubibona mu Baroma igice cya 3 umurongo wa 20. None se dutsindishirizwa dute? Igisubizo kiboneka mu gice cya 3 umurongo wa 21 kugeza 26. Tuzabireba neza nitugera muri iki gice cya 3. Haragira hati ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko. Nubwo amategeko nibyahanuwe aribyo biguhamya, niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari ntatandukaniro, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe. Ubwo Imana yabyihanganiraga kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo ngo ibikiranuka kandi itsindishiriza uwizeye Yesu. None se gukiranuka kuva ku Mana guhishurwa gute mu butumwa bwiza? Imana ntiyashoboraga kwirengagiza burundu ibyaha by'abantu, ahubwo kubera ko ari Imana ikiranuka yagombaga kwerekana gukiranuka kwayo mu gucira abanyabyaha urubanza rwo kurimbuka cyangwa se rwo gupfa kubera ko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Rero Imana yabikoze gucira abantu rubanza, Imana yabikoze mu gutanga Yesu nk'impongano y'ibyaha, yakira igihano cy'ibyaha ku bwacu abanyabyaha. Na Petero nawe yarabishimangiye ubwo yavugaga ati ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti kugira ngo dupfe ku byaha duhere ko tubeho ku gukiranuka, kandi imibyimba ye niyo yadukijije. Tubona mu rwambere rwa Petero igice cya 2 umurongo wa 24. Rero mu butumwa bwiza tubona uburyo Imana yerekanye gukiranuka kwayo mu gusuka umujinya wayo w'ibyaha ku mwana wayo ari we Yesu Kristo kugira ngo twebwe abanyabyaha dukire. Nicyo gituma dukizwa tukanatsindishirizwa imbere y'Imana ku bw'ubuntu bwayo gusa. Nta muntu rero utsindishirizwa imbere y'Imana n'amategeko ko yayumviye cyangwa akora imirimo myiza. Mu Baroma igice cya 2 umurongo wa 17 Pawulo arakomeza ati mu butumwa bwiza nimo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa guheshwa no kwizera kugakomezwa nako nkuko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera. Si ugukizwa kwacu gusa guheshwa no kwizera, ahubwo n'ubuzima bwacu bwose bwa Gikristo bushingiye ku kwizera.
kuba twizera Yesu Kristo nk'umwami wacu bigomba guhindura ubugingo bwacu bwose. Mu yandi magambo, bigomba guhindura uko tubaho, bigomba guhindura uko tugenda, bigomba guhindura uko tuvuga, bigomba guhindura imibereho yacu yose. Kuko agakiza ni cyangwa se ubugingo duhabwa ni ubugingo bw'Imana kandi buzima. Ubwo bugingo rero iyo bugeze muri twe bukora umurimo wo kuduhindura hanyuma tukabaho kubwo kwizera. Iyo niyo mpamvu Pawulo yanditse mu Baroma igice cya 6:4 ati: "Nuko rero kubwo umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo nkuko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data twese abariko natwe tugendera mu bugingo bushya." Murumva ko hano dusabwa n'ijambo ry'Imana kugira imibereho mishya, kugendera mu bugingo bushya bwa Yesu Kristo ubwo twahamagariwe. Dusoza, twibuke neza yuko agakiza kaboneka gusa kabonekera muri Kristo Yesu kubwo kwizera. Rero bene data, ni umukoro wa buri wese kumenya niba ubwo bugingo bushya bwarakugezemo. Nta gushidikanya niba nta mpinduka zigeze zigaragara muri wowe mu mibereho yawe. Ntabwo wigeze wakira ubwo bugingo butangwa n'Imana kubwo kwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Wemeye kwikorera ibyaha byacu akabibambirwa kugira ngo twebwe duhabwe agakiza. Kabone nubwo waba umaze imyaka 50 mu idini usenga, ubwiriza, uririmba n'ibindi abantu bakunze gukora bakibwira ko bakiranuka Imana, mu by'ukuri imponga nikwiriye ibyaha wakoze ni amaraso ya Yesu gusa. Ibyo nta handi bibonekera ni mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Yesu nawe yarabivuze ati: "Dore ubutumwa bwiza bukwiriye kubwirizwa amahanga ni ukwihana no kubabarirwa ibyaha mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu." Ntabwo ari ugukizwa ibibazo n'ibindi bimeze gutyo. Bamwe bajya bashingira agakiza kabo ku mayerekwa, ibibazo byashubijwe mu buzima bwabo, indwara bakize n'ibindi. Ibyo ni byiza, bityo bakumva ko bakijijwe. Ibyo ntabwo ari ubutumwa bwiza, kuko Imana ivubira imvura babi nabeza nk'uko tubibona muri Matayo igice cya 5:45. Isuzume rero mu bugingo bwawe hanyuma uhitemo Yesu umukiza w'ibyaha byawe atari uw'ibibazo byawe. Kuko tubona mu gice cya 10 cy'ibyakozwe n'intumwa inkuru ya Koronelio. Koronelio yari umuntu usenga, Imana ikamwumva, ndetse Imana ikavuga ko yumvishe gusenga kwe. Ariko Koronelio ntiyari bwahabwa agakiza kugeza ubwo Petero yamugejejeho ubutumwa bwiza. Hanyuma icyagaragaje ko agakiza kageze mu nzu ye ni uko yahawe impano y'umwuka wera. Nk'uko tubibona mu Befeso igice cya 2:13 hagira hati: "Niwe namwe mwizeye mumaze kumva ijambo ry'ukuri ari ryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu, kandi mumaze kwizera niwe wabashyizeho ikimenyetso nicyo mwuka wera mwasezeranijwe." Rero kwa Koronelio guhabwa umwuka wera cyari ikimenyetso noneho cy'uko agakiza k'Imana kageze mu nzu yabo.